Kuwa kabiri w'iki cyumweru hari mu masaha ya saa mbiri n'iminota 30 z'umugoroba nibwo umudaso uzwi ku izina rya Usabuwera Jean Baptiste akaba ari uwo mu murenge wa Nyamiyagani mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda yaje gusanga abahungu babiri barimo barwana harimo uwitwa Aimable Twiringiyimana wari mu rwana n'undi muntu ngo batongana maze ngo bakiri hafi mu kabari uyu mudaso ngo ajya kubakiza ahita ahuragura uyu Aimable Twiringiyimana mu menejisho none ubu mwanzuro afashwe n'ibitaro bya Bishenyi n'ukurikuramo ngo kuko nta bundi buryo nta n'ikindi kigomba gukorwa. Icyo gihe uyu mudaso ngo yanze ko bahita bamujyana kwa muganga abaturage mu gihe bavuze induru bagakomeza guhonyora akabyinagira ubundi agahondagura icyo babise iyica rubozo. Nyuma ariko bamwe banze kurebera abo umuryango we bamaze kubimenya bamujyana ku kigo nderabuzima cya Nyamiyaga aza kuhita yoherezwa ku bitaro bya Remera Rukoma nabyo byahise bimwohereza ku bitaro by'amaso igitaraganya biherereye Ibishenyi mu murenge Runda muri aka karere ka Kamonyi. Umwanzuro w'ibitaro nyuma yo gufatwa gutya byababaje inshuti n'abavandimwe ndetse na mu muryango w'uburyongo umuntu amugajwe n'ushinzwe umutekano wari wamanje kwidegembya mu buryo bugoranye aryamye mu bitaro. Yagize ati "Naragiranye ikibazo undi musore mugenzi wanjye igihe dushyamiranye dasabaraje aratangira aramuragura amwita ni mu jisho ararimena amwita umubiri wose aramugaza anagira abaturage ngo banabare aba yarananyishe ubwo nagize amahirwe abaturage baranabara anjyana kwa muganga anjyana i Kabgayi anjyana i Rukoma ngezeyo abona batabishobora anjyana ku bitaro by'amaso i Muganza aza kubana na dogiteri avuga ko bagiye kurikura. Ibi byatumye tuganira na nyina w'uyu musore wahohotewe uyu Aimable Twiringiyimana w'imyaka 30 y'amavuko maze nyina umubyara Nyirabuseruka Rose tuganira tubwiye uko byamugendekeye atubwira ikibazo bafite kugeza ubu ndetse dutangariza n'icyifuzo cyabo. Ikibazo mfite ni cyo umwana wanjye wakubiswe akubitwa n'umudaso w'ingoma. Uwo mukubise yitwa nde? Aba nzizina rye ni umudaso w'ingoma ngo yamusanze ahantu ku gasantere k'iwacu niho bari bose noneho uwo muhungu ngo aza guserera uwo wapimaga abwira umuhungu wanjye ngo namusohorera abantu saa mbiri zirageze ngo ufite icyanywa kijyane undi abasohoye noneho aserera n'undi mwana wari uhari amufata ishati aca ibipesu uriya wanjye ajya kubwira uwo mudaso uko bigenze ngo yari ari kumwe n'ushinzwe umutekano ntibagira ikintu bamukoraho agarutse asakirana na wa wundi wamuciriye ipesu noneho rero basa n'abafatana umudaso yaje akubita uriya yikubise hasi aragumya aramukubita kugeza igihe abantu bavugirije induru kugeza igihe bamumwamuriyeho ndetse yanga ko banamujyana no kwa muganga bifata andi masaha aho agendeye nibwo bamufashe bamujyana kwa muganga. Bamujyanye i Nyamiyaga noneho bahita bamuha transferi mujyana i Rukoma. I Rukoma nabo baduha transferi tuza hano ku Muganza. Hano bababwiye iki? Hano batubwiye ko ijisho ryononekaye cyane ubu bagiye kurikuramo. Turasaba inzego ko zadufasha zigakurikirana n'uwo muntu bakanatuvuriza. Ibi byabaye ngombwa ko tuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi maze umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage icyo gihe tuvugana kuri telefone ku manywa yo kuri uyu wa kane yadutangarizaga ko ngo uyu mudaso ari gushakishwa ariko kandi ngo amakuru bari kuyakurikirana. Ibi byaje gutuma tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamiyaga mu magambo make aratubwira ati ndaza kubahamagara ariko tukumva kuri telefone ku ruhande aravuga ngo afande karibu. Ibi nyuma y'iminota mike cyane turimo dutunganya iyi nkuru twaje kuhita tumenya andi makuru y'uko uyu mudaso yamaze gutabwa muri yombi
ndetse hayisanaba inama igitaraganya hangaha inyamiyaga bumva abaturage batanga ubuhamya uko ibintu byagenze n'uburyo umudaso Tabuwera Jean Baptiste yakubise umuturage kugeza amunoboyemo ijisho. Ni kenshi ikibazo nk'iki cyakunzwe kugenda kigaragara cy'abashinzwe umutekano by'umwihari ku rwego rwunganira akarere mu by'umutekano daso hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu bahohotera abaturage aho gucunga umutekano ugasanga ahubwo barahungabanya, none bibaye icyo bisa gahuma munwa kubona ha muri Kamonyi umudaso wakubita umuturage kugeza ubwo ibitaro by'amaso bya mbere mu gihugu byemeje ko nta kindi cyakorwa uretse kumukuramo ijisho bakazamushyiramo imeze nk'igipupe. Na kababuro ku muryango we barasaba indiki bagasaba ko ubuyobozi bwa kwinjira muri iki kibazo, ariko umwe n'uwari umucuti we bendaga kuzarushinga nawe wemeye kumurwaza bomba gahinda ni kenshi kuri ibi bitaro by'amaso bya Bishenyi. Ku nkuru y'umudaso wakubise umuturage akamumena ijisho bikaba byabaye ngombwa ko barikuramo ni mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, nari Celestin na yurusha amaboko BTN TV. Ni bamwe baturage mu kagari ka Nyamikongi mu murenge wa Kanzenze wa karere ka Rubavu bavuga ko basigaye mu bwigunge badahawe umuriro w'amashanyarazi mu gihe utundi duce tubakikije twayahawe bagasigara hagati batayahawe. Ibintu bavuga ko bibabangamiye cyane dore ko ngo bagerageje gukusanya ubushobozi bw'amafaranga kugira ngo babusabe, maze bababwira ko bitemewe ahubwo ko bazawugezwaho ku buntu, ariko ngo barategereje baraheba. Waraje uzanywe na leta ugarukira hirya hariya, birakomeza rero undi turi kumudende nabo ugarukira hano hirya. Ubu dusigaye turimo hagati nk'ikilometero dutereranye n'ukuri. Dufite ikibazo gikomeye cy'umuriro w'amashanyarazi, twarakigize tugerageza kwikusanya duteranya amafaranga, urwego rw'akarere rutubwira ko bitemewe ngo ahubwo bazabishyira mu bikorwa bakaduha umuriro wa leta. Biratubabaje cyane, biraduhangayikishije, ntako tudahora tukibaza ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bakatubwira ngo nabo baradukorera ubuvugizi ku rwego rw'akarere, ariko twarategereje amaso yaheze mu kirere. Abandi barayafite nyine agarukiye hano hirya gatoya, abandi barayafite rane twe nyine ubwo urukumva baraturenganyije. Aba baturage baravuga ko kuba barasigaye hagati badahawe umuriro w'amashanyarazi ngo bibagiraho ingaruka mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse no kubijyanye n'iterambere rishingiye ko kubyaza umusaruro ingufu z'amashanyarazi mu gihe yaba begerejwe. Nyine biratubangamira tukabura uko twacuruza nijera mu mwijima. Kubona ukuntu tubyaza impungure zacu mu ifu biratugora cyane, kujya kwiyogoshesha ni ikibazo. Nkanje ubu ngubu ndi umwarimu, muzi neza ko mwarimu abakeneye gutegura amasomo ari bwigishe ku munsi w'ejo nijoro. Biratugora cyane kugira ngo tubone ubwo buryo. Abanyeshuri gusubira mu masomo ni ikibazo, baracyakoresha udutadowa muratuze twabagaho kera. Ubundi iyo hari umwijima ibisambo bibona ikigo cyo kunyuramo bakaza bagapfumura amaso. Ubundi ku matelefone kugira ngo tubone umuriro bidusaba kuja kuri kaburimbo. Mu byifuzo by'abo baturage barasaba ko nabo bahabwa umuriro w'amashanyarazi kugira ngo babyaze umusaruro mu bikorwa binyuranye by'iterambere ndetse n'iry'imibereho yabo ya buri munsi. Kamwe abanyamakuru mutegezeho mwendufashijemo byaba byiza, natwe twatera imbere kubera ko abenshi hano harimo abantu bafite ubushobozi bashobora kutuzana nk'imashini ibigori byacu bakabibeta tukabona igikoma cy'abantu. Kubera ko aha ngaha dufite umuriro w'amashanyarazi dushobora gushaka nka imashini zogosha, tugashaka imashini zisya imyaka. Mudufashije mwadukorera ubuvugizi rwose tukava mu iri curaburindo. Hanyuma dukorera ubuvugizi nyine natwe tugira iterambere. Butera Rura ni umuyobozi w'ishami ry'ikigo gishinzwe ingufu REG mu karere ka Rubavu. Tuvugana nawe ku murongo wa telefone, nawe yemeje ko ahantu hari muzushye twasigaye tutagejejwe muri uwo w'amashanyarazi gusa mu kwezi kwa gatandatu n'ukwa karindwi muri uyu mwaka utu duce natwo tuzatangira kugezwamo umuriro w'amashanyarazi. Hari igice cyasigaye kidacanye, hari imikoranire n'akarere ka Rubavu kugira ngo nabo muri uku kwezi kwa guhere mu kwezi kwa karindwi bazatangira guhabwa, cyane cyane ibice bimwe bya Mudende, Kanzenze, Bugeshi na Busasamana. Ibyo bice byinshi bitigeze
harimo ibice binini bishobora kuba bitabonye amashanyarazi. Imibare itangwa n'ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG mu karere ka Rubavu igaragaza ko kugeza ubu muri aka karere umubare w'abaturage bamaze kugezwaho umuriro w'amashanyarazi ugeze ku gipimo cya 80% biturutse ku mishinga itandukanye yagiye igeza amashanyarazi ku baturage bo mu bice binyuranye by'aka karere. Gaston Nirembere, BTN TV.